turashima Imana cyane yakomeje kubana natwe mu minsi itambutse tukaba tugeze isaha duhumeka umwuka bazima ku rukundo rw'Imana izina ry'Imana rihabwa icyubahiro duteze amatwi rero turagira ngo tubagezeho iby'urugendo shuri urugendo rwiza cyane abantu bakoze bava Gisenyi gusura inyubako za Firdi niyo banyuze ahantu hatandukanye turaza kubereka ibice bitandukanye aho basuye Norwest Firdi y'Abadive bagasura y'Amajyaruguru naho mu Ruhengeri bakongera bagasura niyo y'u Rwanda bagasura Université bagasura no kurwibutso ndetse no kuri Nyirangama batashye turaza kubibereka ubungu mu bice bitandukanye hari harimo uduce tune turasubye kugira ngo muze kurikirana murebe akatagurutse ntikamenya akanyoni katagurutse ntikamenya iyo bweze nk'uko Imana akomeze kubana namwe n'abatari bahazi uko ateye muze gukurikirana iyi video kugira ngo ize kubafasha kumekwereka uko ibintu byose bihagaze ngaho nk'uko Imana akomeze kubana namwe mu izina rya Yesu. Angaha tuje muri Firdi kugira abantu bamwe batora barimo n'umuyobozi wa Firdi kugira ngo dukomezanye urugendo ubu tuvuye gakera nibwo tukigera Firdi. Ngira ngo ubu ni ubusitani bwa Firdi wenda ngere n'ubwa mbere mpageze ubu ni ubusitani bwa Firdi Nowera F ubusitani bwa Firdi ameza cyane ahantu habereye ijisho kuhareba twerekeza Kigali direct Girango no ni ibiro bya perezida wa Field ni ibiro bigiye bitandukanye by'abayobozi ba Field ibiro bigari cyane comptabilité ngira ngo abantu bishimiye baba bageze muri Field hano ni kuri reception amaratu ari busenda niho nigarukiye ngo itorero barirebere gakeri itorero barirebere kayove dishwati n'ahandi n'ahandi yenda ntabasha kurondora ahubwo bakamenya itorero uko rimeze uko rikora aho rigeze kugira ngo tugire ibyo twunguka turi bujyane iwacu umuntu umwe yaravuze ngo kugenda gutembera kugera ahantu ngo biruta kujya muri kaminuza ubu mugiye kwiga byinshi
abenshi simvuga benshi ahubwo bamwe muri mwe nibo ba mbere mwagera hano ubwo se waba uri umukuru w'itorero utazi kuri finidi ukajya ubwira abizera mu kigo ariko ubu muzajya mubabwira ibyo muzi ibyo mwabonye nk'uko ngo Yesu twabonye twakozeho ibingibi rero muragira icyo mubyigiramo cyane kandi bizafasha itorero ry'Imana hariya muri reka tunabashimire ko mwaherereye hano bose kugira ngo mujye kuri Unioni mujye kuri kaminuza n'ahandi yenda mubasha kugera ntimutambuke mutarebye Filidi ya none nubwo yenda mutavamo nubwo yenda simbizi gahunda ariko ntimutambuke mutahanyuze ni hafi ni ku nzira kuri Filidi ya none nubwo mwahanyura gutya mukareba mukikomereza mutavuyemo kuko ntimwaba yenda igihe cyanyu byaterwa n'uko kimeze ariko impamvu uvuga ngo muhagere kugira ngo muze kugereranya n'iwacu uru rugendo rukwiye kuvamo imbaraga zidasanzwe reka rero tubashimire ko mwahereye aha ngaha mukaba mugiye kureba kuri Unioni mugiye kureba kuri kaminuza ibi urugendo ni ingirakamaro cyane ntabwo rero ababitekereza ari bose mu ntara 28 dufite ngira ngo mubaye aba kabiri muri iyi filidi gukora urugendo ariko muri abo ba kabiri muracyari aba mbere kuko uwajyanye aba mbere ni nawe ujyanye aba kabiri aka kantu rwose aka kantu waza n'ibiri bantu ukuntu bigenze ariko reka mubwire natwe ntabwo tuzarangiza uyu mwaka tudatembera ariko pastor muramuzi mwese reka tugere aho ngaho mu kanya reka rero tudatinze kuko amasaha ari kugenda urugendo ni rurerure reka tubashime imana ibahe umugisha kandi reka tunabashimire n'uburyo mwakoze mu birundo bose mwakoze neza ntabwo mwitaye ku bihe kumiramurikire y'ibihe ndavuga ibihe byo ku musozi ibihe byo mu mufuka ahubwo icyo mwa shyizeho amaso n'intekerezo n'ubwenge imana ibahe umugisha kandi mwari mwarabigambiriye reka rero izo mbaraga dusabe mwuka w'imana ngo zizakomeze nizere ko amateraniro makuru muri kuyategura mu buryo bwiza cyane n'inama twaraziranije zo kuyategura n'inama mwaraziranije nyuma ya za zindi mwadukoresheje natwe twakoze nizere ko ababwiriza bazazi wanyu haba hari agakeri baba rugasa nizere ko bazaza bavuga ngo twabonye amateraniro y'igakeri ariyo ya mbere muri iyi filidi ubwo nyine nigizaga nkana ni pastor Samuel inkuru nziza n'umujiya si umujiya ntasobanutse muramuhamagaye mu kanya none yahise ashyiramo kandi yambaye inkuru y'i Kigali ntabwo ariwe wakoze isoni yambaye neza nk'uko nama mwambaye neza ashinzwe ubusonga ndetse na jia n'amatoyota itaraniro rikuru ndetse n'umusaruro mbese ikijyanye n'ubusonga cyose niwe imana yemeye ko akiyobora reka rero duhiniye aha ngaha tubashime kandi tubifurize urugendo rwiza hari umuhamagaye mu kanya ngo yifuza ko tujyana kuko murantunguye ntabwo nagira ntambaye karavati ni icya mbere yenda ashobora kuba ntambaye karavati ariko nibura agashyiramo ikoti ngo nagenda ameze gutya mukaba muri perezida wa filidi icyo ni icya mbere ariko icya kabiri burya perezida ntabwo ahantu hose aba ahari imbona nk'ubundi ariko aba ahari ubwo nkuru nziza ngo murayavuga ngo uti uyu ni intumwa ya perezida ujya nawe yohana niwe uhagarariye perezida igakeri ubwo rero uri kumwe na filidi yose reka tudatinze turirimbe indirimbo keretse hari icyo mwabaza cyangwa kuko urugero rwatangiriye aha ngaha hari icyo mwabaza kugira ngo nabyo mugende mubisobanukirwe
hari cyo mwashima aha hari cyo mwagaya aha ngaha
byanyu urakaza neri urakoze Regezemo bose ariko ndi gutambuka ntabwo naye nje gusura bizera sumwana se yabugiriya karoje ya murakoze cyane azi bizu kuhese safari ni yetu bese tugashaka ibyayi mu kamu Harabandi bose muri bashashe. Ni muzo jiye mu ntara gake. Eh, ni muzo jiye mu ntara gake. Ha, undi mujiye ranga. Aba bose ndaba ofisi. Aba ofisi. Eh, undi neza ngo yumva ikintu cy'ukuri muri iyo ni. Yego. Ngo guhera mu kwezi kwa mbere niwo bahamagaye kuza gukora hanga. Prezida rero ntawuri hano. Uramusize muri Amerika. Niyo twaragiye muri gahunda yo kubatorero abayobozi nanjye naje maze icyumweru njye nsanga we rero aracyariyo n'umugabo witwa Dr. Roger utaragusha nyirango bamwe baramuzi bari bafite gahunda y'amavuna ndetse n'amategeko makuru muri Amerika bene wanyu benshi benshi cyane twasuye babizera bimutse bavuga ngaha ni impunzi z'Abanyekongo bakeneye rero aho kubavugurwa miliyari avuga ngo nta muyobozi uri hano mu gihe adahari nanjye mbadubuye gusa ya niba rero mushaka kutubatembereza amabiri amwe akinguye hari aho mwageze hasi turahanyuze hasi murahanyuze Arasigeye. Ariko batumeza kuri ya nzu mbera byombi hari ya hakorerwa inama hari ya muri hejo. Yaho ntabwo nahagera ngiye. Ariko Samuel abahazi bose. Bumbe bose arahari. Aha niho yarasanzwe nakorera. Twimukiye rimwe. Agenda bise nageze aha ngana mwiruka. Ya. Murakoze kumwirukana muramutuza. Yego. Bereke dushime imana. Sibyo se? Yego. Yaba yuboye kabeje jandama mere trabushimiye trabuhimbaje mugira ubugingo bwacu izina ryawe rihimba amen ushimiye uburinzi bwawe kangaje bwabanye natwe muri misiyo z'ubuzima yacu mama imana ari byinshi byagombye kuduhitana ari gushimwe kuko akomeje kuba hafi yacu wayoboye intambwe zacu ukomeza kuba umuyobozi wacu mukuru kugeza kuri munota ubihimbaje. Ushimye by'umwihariko rero umuntu wayoboye abavandimwe bacu bakuye mu ntara gakeri barangajwe imbere na Pastor Nkurunziza ndetse n'umuyobozi w'intara gakeri Semucyo ukabageje jambo amahoro ikuzo n'icyubahiro n'ubutware bibi byawe none iteka ryose. Bari mu ngendo shuri mama Imana warinde kurangana ngenda abona byose nyagasani bitube bashobora gushika mu buri murimo kandi bagukore mu gihe gikwiriye kidakwiriye bahane bateshe bategutse kuza kwawe mu ishuri rwawe uzasange aba bana bawe bose ndetse n'abizera b'intara gake biteguye izabahinduka abakiriya tugiye kubatambagiza inyubako no kubereka abagenzi bacu dukorana mwami Imana ngo gahunda zose zigiye kugaragaza ibikorwa ntabwo kandi mwuka w'Imana akomeza abanye imitima yacu byose bitubere nko kubishaka byatumiza rya Yesu ya reka tubanze tugere hariya tubere iki muryango wa perezida bya perezida ariko sekretari we ari yitwa mm-hmm. sekretari wa perezida pastor Kalimeri rero Agora anda tá, ah, eh, procurei na mapa e eu tive. Já, vamos fechar o destino, o destino de Nyakoko, eu não sei o que isso é. Agora fica nítido, mas eu não vou ler o que eu
Thank you.